mu muryango wundi wizeye ngo musangira akabisi n'agahi ategereje kunywa, ariko ndagira ngo ngubwire ngo hari ijambo Imana yakuvuzeho batari bavu. Mubwire cyane haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya. Mumbare mu nkunde nzigasha iminota 3 imbere yanyu. Mumbare mu nkunde. Habayeho umugabo, uwo mugabo ashinga urusengero. Aravuga ngo rero ngiye gushinga urusengero kugira ngo mbane ukuntu ibintu bigenda neza. Barubaka bagasigaye cyo kubaka. Imana yabwira ngo rero ngiye kubakira kandi nzabazanira abantu umugisha. Yesu nashimwe. Baravuga ngo ntabwo byashoboka. Umuntu wayoboye ntabwo yarazi Icyongereza. Imana yaramubwira ngo mwana wanjye nzazana abantu kandi uzamenya kugisemura. Yesu nashimwe. Uwo mugabo barara mu rusengero, bamaze kurara Imana yabwira ngo esho uzaniye abashyitsi b'umugisha kandi urusengero nzagubaka. Yesu nashimwe. Uwo mugabo bari gusenga amateraniro, bari kubyina bahimbawe, babona imodoka iraparitse. Baravuga ngo se iyo modoka ni yana? Bagiye kubona abana havuyemo umuzungu n'umusemuzi. Haleluya. Uwari wayoboye atangira kwitonganya avuga ngo se Mana koko uriya muzungu ndamenya ndavuga iki nawe kubera kumuzanya. Ariheba umuzungu yari kuri misiyo. Mumbabarire mu nkunda asigaye iminota mike kuko abica gahunda tugira ute tuwaca. Yesu nashimwe. Nuko arangije bakiraho umuyobozi ari kuyobora, umuzungu abaraje. Bari mu kanya ko kwakirana, aragenda abwira umuyobozi ati uramba kanya ko kuvuga ijambo. Umuyobozi ati oya, kubera ko ibyo uravuga ntabwo twabimenya. Oya ntabwo ndakaguha. Nuko arangije umuzungu abwira Imana, Mana ko banyina kanya ko kuvuga ijambo biragenda ute? Imana arabwira ngo humura, genda umubwira ngo mesi kwivuga barabikwemerera. Umuzungu aragenda abwira ngo none se kwivuga urabinyemerera? Amubwira ngo kubera aravuga amagambo make ndabikwemerera, ariko icyo Imana yashatse gukora no kugikora yagikora. Haleluya. Abadiyakoni muri hano, abadiyakoni. Haleluya. Yesu nashimwe. Nuko arangije hano hari umudiyakoni. Suri diyakoni haguruka. Yesu nashimwe. Noneho diyakoni yajyaga mu mwuka ariko aramaze gusaza. Imana yamubwiye ngo isura yawe ntabwo ari yawe, ngiye kuguhindurira. Nuko arangije umuzungu arareka barivuga. Yigeze ateye haleluya, ateye gatatu ajya mu mwuka. Umusemuzi aravuga ngo biriya ntibikimuteye. Ariko hano hari umukecuru. Uwo mukecuru Imana imujya iramubwira ngo haguruka ajya mu mwuka. Mukecuru ntabwo afite imbaraga, aba arahagurutse ajya mu aratitira, avuga za ndimi nyine z'abahanuzi bavuga. Niba muzi abahanuzi muzi ukuntu bavuga. Aragenda aravuga ngo arabivuga ajya mu mwuka aratitira. None harangije. Haleluya. Ndagira ngo ngubwira ngo niba hari icyo Imana yakubwiye ubwayo nakizatuma Imana itagikora. Haleluya. Nukorangije mukecuru arangije ajya mu mwuka aratitira. Niba arigeze kubona umuhanuzi uraza kubyumvura bikurura. Ajya mu mwuka ngo nyina nikari gusemura, ari kumva ibya uwo muzungu nawe ari kuvuga ngo uvuga indimi. Yesu nashimwe. Nuko arangije atangira gusemura. Aravuga ngo aravuze ngo Yesu nashimwe. Umukecuru agasemura ibyo umuzungu avuga. Aravuga ngo aravuze ngo araza kutwubakira. Aravuze ngo aragura amabati. Aravuze ngo aragura amatafari. Aravuze ngo aratwubakira. Aravuze ngo aragura ijuru. Aravuze. Haleluya. Nuko arangije umuzungu ava mu mwuka. Umuyobozi we byari byamucanze. Ngo se Mana koko ni wowe ubivuze. Umuzungu avuye mu mwuka yicara hamwe n'umusemuzi. Umusemuzi aramubwira ngo ese koko biriya bintu uzabikora? Ati ni ibiki? Ati wandeye ubwoba nagize n'abasimu b'iwanyu bagufashe kuko njye ntabwo mbona abantu bameze kuri. Arababwira ngo nteye amatsiko mbwira. Arababwira ngo numvishe uvuga ngo urabagurira ikibanza, urabagurira ibindi byuma, urabubakira, uravuga ngo urabagurira ibintu byose, uravuga ngo uzabigura. Aravuga ngo none se ko utahagurutse, ko watinye n'indabisemo? Namubwira ngo niba uriya mukecuru wicaye ku muryango. Aravuga ngo Yesu we genda umubwire ngo nidusohoka tubonane. Yesu nashimye. Nuko arangije basohotse aragenda aramubwira ati rero uriya musemuzi byari byamuzanye byamunaniye, amafaranga yahembwa ugomba kugira ute kuyahembwa. Haleluya. Hari abantu bafite ibitari ibyabo. Hari abantu bari kubicaye mu mangazini atari ayabo. Bari gutwara imodoka si yabo.
bafite imirimo bari kuyihinga si yabo. Haleluya. Bari gukora bagahembwa ko kazi sakawe. None abo wasenze ndagira ngo ngubwire ibyawe bajyanye Imana irabiguhaye. Haleluya. Yesu nashimye. Ngiye gusaba ura mupapa umaze kuvuga ijambo ahaguruke. Haleluya. Yesu nashimye. Umuririmbyi aravuze ngo niba Imana yarakwihereye iryo sezerano uzari